Le général-major Chico Chitambwe Jérôme, sous-chef d'état-major chargé des opérations de l'état-major général, est de retour à Kinshasa. Après un séjour à la tête d'une délégation des FARDC dans quelques pays de la communauté des états de l'Afrique australe, SADC, le réchauffement de la coopération militaire en cette période où notre pays fait face à l'agression du Rwanda sous couvert du M23 a été au centre de cette mission de travail, a fait savoir les chargés des opérations de l'état-major général au cours d'un entretien accordé au service de communication et d'information des forces armées. Avec les efforts du commandant suprême, ces efforts qui ont conduit à ce que les sanctions auxquelles nous étions victimes injustement avaient été levées, nous sommes dans une phase où nous devons essayer de renforcer nos relations au niveau régional avec la SADC et au niveau bilatéral aussi avec quelques pays de la région pour essayer de voir comment nous ouvrir aussi à d'autres horizons, faisant appel à nos différents partenaires dans la région. C'est pourquoi j'étais parti voir nos partenaires et on a eu des bons contacts, ça va produire des fruits d'ici là. N'oubliez pas aussi que cette organisation nous avait beaucoup aidé à l'époque où nous avions connu la première guerre d'agression dans les années 1999-2000, je pense. Et nous gardons de très bons souvenirs avec nos partenaires de la SADC et aussi nous portent à cœur et nous allons voir dans quelle mesure faire un bon progrès sur le plan de défense. Cette guerre nous a pris au moment où nous étions concentrés dans les opérations contre les EDF et les autres opérations dans l'Ituri et dans la partie sud. Les forces armées sont en train de faire leur travail. La guerre contre les Rwandais, nous allons l'emporter. Tous ces territoires conquis par ces derniers seront repris sans aucune forme de négociation. Ça fait presque 25 ans que notre population dans la partie est souffre beaucoup. Du massacre de Makobola jusqu'à Kishishe, tout est documenté. Le massacre de l'Est porte un nom et une adresse. Et tôt ou tard, les responsables vont payer. Azio za guvernema zile njo zile ziko na bombarde kule ngambo kama muko na zona ile ni moshi azio de guvernema ile. Mwone musike azio za guvernema ziko na bombarde. Pale tuko na bombarde kabisa. Azio ziko na bombarde kama muko naona moshi kule ngambo. Njo zile musike masasu ya mingi sasa hapa ni pale ni mwantite ya mushaki. Vidéo njoo ile musikie. De tenses combats sont en cours depuis 5h30 sur différents axes. Les forces armées de la RDC font face aux terroristes du M23 dans le village de Kalehe à Kingi et près de Mushaki. De fortes détonations d'armes lourdes et légères sont entendues autour de la cité de Sake. Des combats s'intensifient vers Nenero en haut de la ferme de Luhunga sur la route de Sake-Kichanga. Mais aussi à 9h, c'est mercredi 22 février, un nouveau déplacement de la population de Sake vers la ville de Goma est signalé. À pied, avec des petits enfants, certains habitants se dirigent vers Goma et d'autres à Minova au sud Kivu. Des combats sont maintenant aux alentours de Mushaki et vers les antennes et sur la colline de l'usine d'eau minérale. Non loin de Sake, à 13h10, la cité de Mushaki, toujours sous contrôle des forces armées de la RDC. Voulant prendre Mushaki, ces terroristes cherchent à se rendre à Rubaya, les jetés carrés miniers de l'est de la RDC. Les forces armées de la RDC tentent d'empêcher cette progression. Chers téléspectateurs d'Afro-Info 243, voici les détails de ces affrontements. Depuis tous ces mercredis 22 février, de violents combats opposent les forces armées de la RDC aux terroristes du M23 et leurs alliés RDF près de Sake et à Mushaki dans le groupement Kamuronza et Mupfunyi et Matonda dans le territoire de Masisi. À Mushaki, c'est-à-dire 15 km à l'ouest de Sake, les M23 et leurs alliés ont attaqué tôt les positions des forces armées de la RDC à en croire des sources de la société civile locale. À l'issue de violents combats dont les armes lourdes ont été mises à contribution, les M23 et alliés viennent d'occuper cette localité, attestent les notables locaux. Ils affirment que le combat se déroule présentement autour de Mushaki où l'armée s'était repliée.
Plusieurs habitants qui ont vidé Mushaki ainsi que les localités situées le long de la route Mushaki-Sake arrivent déjà à Sake, rapporte une source à Sake. Un autre front est ouvert près de Sake. Les combats se passent à Murambi, à 3 km de Sake. L'occupation de Mushaki par les M23 vient de couper le trafic entre Goma et les chefs-lieux du territoire de Masisi. L'armée n'a pas encore communiqué sur ces combats. Cependant, une accalmie relative s'observe ce mercredi dans la région de Kishishi et de Bambo après les combats toute la soirée du mardi 21 février entre les terroristes du M23 et les FRDC. Et d'une part et contre le Mai Mai, d'autre part. Tariki 23 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe turi kumwe na bwana Jack Barak. Jack Barak mwe mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze abanyarwanda, musuhuze abo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere k'ibiyaga bigari. Murakoze bwana François, turongeye nanone turahuye kugira ngo tuganire ku bibazo by'iwacu muri karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Nongere mbashimire ko mwantumiye muri ikiganiro, kandi nkaba nifuza ko ikiganiro cyacu kibuze kugenda neza. Nkaba nsuhuza n'abakunzi ba radio ubumwe bari buze kutwumva cyangwa bari kudukurikira live, nabo nkaba mbashimira kuba bagira uwo mwanya wo kugira ngo nabo batwumve. Murakoze bwana François, mbasubije ijambo. Murakoze cyane. Tukaba tugiye kuganira ku ngingo n'undi zijyanye n'umutekano mu burasirazuba bwa Congo. Turabizi twese ko mu cyumweru gishize hariho amanama yari akomeye Addis Abeba, aho byagaragaye ko rwose rwabuze gica, aho abahamugarariye guverinoma ya Congo bakomeje gushyigikira ko nta mishyikirano yindi bazagirana na RDF M23. Bemeje ko rwose batewe n'u Rwanda, aho twabibonye ko bakomeje gushinja Kagame na RDF yuko aribo bari inyuma barimo kurwana muri Congo, ko kandi nta yindi mishyikirano cyangwa inama bazongera gukora nyuma ya Addis Abeba, kubera ko bahaye RDF M23 kugera ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatatu kuba nta numwe ukibarizwa mu burasirazuba bwa Congo. Iyo tariki yagira batarabyubahiriza, ikizakurikiraho Felix Kabavuze ati Urwanda Paul Kagame azabyirengera. Ariko hagataho ngaho nkuko nubwo bari mu manama yo ngiyoza Addis Abeba, intambara zakomejemo, harahaba hariya za Kicanga intambara zirimo, haba kuri front za Kiwanja za Rutrose hafi hariya za Ishasha, intambara zikomeje. Mu bigaragara ko ibya CSRF nta byigeze byubahirizwa, kubera ko nk'amakuru dufite RDF yakomeje kugenda igaba ibitero ku maposition ya FARDC, aho uyu munsi twabonye ko bashatse gufata aho bita Imushaki, ako bakavu bari hari kubatubwira ko barimo kugerageza kugira RDF M23 bakarimo barwana bagerageza bashaka kwerekeza Irubaya. Irubaya aho ngaho akaba ari mu birombe bya Korta, byumvikana ko barimo barwana ari nayo impamvu bari bashatse kunyura hariya za Sake. Barimo baritotera biriya birombe by'amabuye y'agaciro, birimo kubagora kubigeraho, kubera ko nk'uko twaza tubibona imirwano munsi ibikomeye cyane. Twabonagamo amahelikopteri n'imbunda zikomeye cyane byiriwe rwose bimisha urufu faya rw'amasasu kuriya musozi yitegeye Mushaki. Imushaki tukaba tubona ko mu by'ukuri intambara irimo iragenda ikomera cyane, FARDC irushaho kugenda ikoresha ingufu zikomeye cyane. Ababikurikirana hafi batubwiraga ko RDF bitarimo kuyohera, kubera ko harimo inkomere nyinshi cyane, kandi kuko ni mu gihe urebye frappe aeriye barimo gukoresha nta wabwirwa rwose abijijinganya ngo avuge ko wenda ari ugukabya. None bwana Jack Baraka, ni kimwe abitubwiraho ko tubona ko biriya biganiro bagiranye Addis Abeba nta kintu ubona byahinduyeho ku rugamba, ni bya bindi intambara irakomeye,
Kagame na RDF mu arwana bototera ibiri ya birombe bya rubaya ayo mpamvu kakanya intambara yo kuvugwa mu nkengero za mushaki bikomeje kugaragara ko FARDC nayo kuvuga iti ntago muzadutambukana irimo gukoresha nayo ingufu zikomeye cyane kandi irimo kwigaragaza haba mu kirere haba imbunda zo ku butaka turabona za brand mechanism ya iriya zira ngabo zikoresha ibimodoka ibibunda bikomeye bigaragara ko urugamba rurashyushye imisozi ku misozi FARDC nayo bigaragara ko iri bizi cyane akazi karimo kugenda rwose gakorwa tukatubona ko mu by'ukuri RDF 23 mu mirwanire yayo nayo igumya kugenda deborda tungukiraho abantu badakeka ariko mu by'ukuri objectif twatubona ko bose berekeza mu birombe bya Cortaria kugira ngo barebe ko batangira kubikontrola niki mwabitubwiraho bwana Jack Baraka murakoze bwana François uko maze kubivuga intambara iracyakomeza muri karakarere M23 ntabwo yari yahagarika imirwano kandi nibyavuzwe Addis Abeba urabona ko mu kubishyira mu bikorwa bizaba ari ikibazo rero intambara ikaba ifite za motivation nyinshi ya mbere akaba ari yo kugira ngo ari amabuye y'agaciro akomezwe abe controlé par le Rwanda ko u Rwanda rukomeza gukontrola amabuye y'agaciro uzi ku Rwanda rufite komande ikomeye yo muri Qatar n'ibindi bihugu igomba absolument kugira ku satisfaza rero ntabwo RDF yakwiha repi yo kuvuga ngo birareka intambara surtout ko harimo amafaranga menshi yabaye investi muri ibyo bikorwa ikindi cya kabiri nuko intambara iri kwica abaturage benshi muri karakarere bwana François imaze imyaka myinshi cyane imyaka 30 baze abantu bamaze gupfa kibaza impamvu bari gupfa kuriya wabona ko wagira ngo hari abantu bari kurwana muri zira ntambara ari inyamaswa ukuntu bicwa ukuntu babafata buri gihe ukumva ko ari intambara y'amoko rero Kinshasa nayo iracyakomeza gukora uko ishoboye kugira ngo n'ingabo za FARDC zishobore kugarura umutekano muri kara karere sinzi nimba urumvishe audio imwe iri guhita kuri za media aho umwe muri mu bateka M23 ari gusaba mayimayi ko bamurejenya ko ukabona ko hari ikibazo cya effectif bafite muri M23 kuko nabo bari gupfisha abantu benshi cyane ku rugamba bakaba bakeneye abandi basirikare bashobora kubafasha kugira ngo bakomeze urwo rugamba nanone wumvishe hari audio umwe video James Kabarebe basobanura amateka yo muri kara karere ariko nta yindi objectif yari ifite ni kugira ngo abanyarwanda bo mu Rwanda bumve yuko iyo bagiye kurwana muri Congo ngo baba bagiye kurwanira ubutaka bwabo cyangwa bagiye kurwanira bene babo akaba biri muri ya plan nyine yo kugira ngo akore aformate abantu mu mutwe we ariko icyo yibagirwa nuko va 1885 ira parti officiellement ni parti ya Congo rero kugira ngo abivuga ubu ngubu wenda ushobora kuba ufite indi gahunda ariko uzi neza ko atari ko bikorwa ntago bishorwa ntago byakorwa gutyo cyangwa se ntago ushobora kwagisha muri cadre yo kuvuga ko kera hari ahantu
nyuma hatuye abanyarwanda ari urwanda ufite uburenganzira bwo kujya gutereza intambara ni urundi rugero nagwa ni nk'igihugu cy'u Burundi uyu urebye amateka y'u Burundi ukareba umujyi bita Strasbourg ukareba kuntu abafaransa n'abadage barwaniye rimwe ukaba w'abadage ubundi ukaba w'abafaransa ariko ukabona ko kubera ko ibyo bihugu byombi bifite stabilité politique byashoboye kumvikana kuri icyo kibazo rero nkabona ko guverinoma ya Congo nayo ifitemo uruhare rukomeye kugira ngo ishobore gustabiliza icyo kibazo iyo yari ntuza parti ya kabiri nsubiye ku ya mbere ijyanye niyo ntambara yo kurwanira mu biyo gaciro muri Congo nk'uko twabivuze urwanda rugomba kuba rufite amadeni menshi cyane agomba kugusubiza igomba kuba yarafashe amadeni menshi igomba kuba afite carnet de commande ndende ku buryo iri kumotiva yuko urwanda rukomeza gutera muri karakarere wabisobanuye bwana François ureba aho force ya M23/RDF n'ubu ngubu nubwo turi kumva ko hari abagande nabo bari kuba involved muri iriya ntambara kandi tukaba tuzi ko hari amakamyo ya travesheje ubundi aturuka hariya zabunagana aje kuranforsa nuza M23 ariko iyo ubonye aho makamyo ari kugana aho hari za champ cyangwa se za field mineral field kugira ngo bakomeze bacukure abazane ayo mabuye y'agaciro nk'uko bizi bwana François Rwanda uri kugenda muri situation financière ikomeye cyane ku buryo ni batareba neza Rwanda ashobora kugira ibibazo bikomeye cyane na za banki ziriyo nk'uko bitugeraho hari bamwe amabanki amwe atari gushobora guha amakashi nanone abaturage bafitemo amakonti donc ukabona ko ari ikibazo donc ikibazo kiracyakomeye bwana François ariko ibyo bibazo byose bishobora gukemurwa mu bundi buryo abantu batanyuze mu bwicanyi mu ntambara mu masasu kora ko igihe kirageze kugira ngo abantu barebe ubundi buryo bashobora gukemura ibibazo byabo surtout ibyo muri karakarere byaba bijyanye na ekonomi na échange commercial cyangwa se na ibibazo by'amoko muri karakarere tukumva yuko igihe kigeze cyo kugira ngo umuntu arebe izindi solution kora ko izuru gukorwa ubu ngubu kuza zizana ibindi bibazo ahubwo ibibazo bigakomera nyuma mvubwa na François rero tugomba gukomeza tukaganira tukareba ukuntu dushobora gufasha muri processus yo kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere turebe ukuntu ubutegetsi buhari muri Congo cyangwa se bose bariya bari involved muri ira processus yuko bashobora no gushyira mu indi effort yo kugira ngo bazane des solutions zishobora gukemura ibibazo bimwe na bimwe biri gutera imvururu muri karakarere kandi nkumva izo za discussions zarabaye Addis Abeba nkumva Perezida Paul Kagame yavuyeyo bamubwiye ibitekerezo Union Africaine ifite kandi ibitekerezo Perezida Félix Tshisekedi afite byo birazwi biragaragara ariko iyo wumvishe u Rwanda ibyo bivuga na Kinshasa ibyo bivuga hari igihe ubona bamwe bavuga ibintu bidasa n'ibyo baganiyeho buri muntu akavuga ibye yaho rero nubona ko hari ikibazo Congo igomba gufata ses responsabilités igomba gushyiraho des institutions zishobora kugera territoire zayo kandi ziga proteger n'abaturage bari kuri zo territoire
urwanda narwo rugomba kumenya limit za frontiere zayo zikamenya yuko tari ngombwa utraversa frontiere ujye kurwana mu kindi gihugu kugira ngo ufate ibyo wifuza numvise James Kabarebe bavuga ati kubera ko nta genocide yari yaba prononce officiellement muri Congo urwanda ntago rushobora gutraversa officiellement muri Congo kugira ngo ruje kurwanirayo ariko ukibaza nimba habaye genocide muri Congo niye mpamvu yatuma urwanda rutraversa rukajya muri Congo ko hari genocide yabaye mu Rwanda kubera iki Congo yo itaratraversije ngo ijye mu Rwanda kureza ibyo bibazo yo ukumva ko hari izindi calculs ziri inyuma y'ibyo bintu byose hari izindi motivation peut-être le futur nous le dira hakaba ari undi za motivation zo gutuma izo ntambara zikomeza ariko ce qui est sûr et certain nuko ibibazo byo biracyahari kandi turi abantu dufite iyo pouvoir na capacité kugira ngo dushobore kureza ibyo bibazo ko ibibazo nitwe tubitera kandi nta wundi muntu ushobora kubikemura atari twebwe rero bwana François intambara iracyakomeza kandi irakomeye aracyapfa abantu benshi igiye muri CHK I Kigali urabibona igiye mu bizindi bitaro biri muri karakarere hose urabibona abantu barukomereka bari gupfa bamwe batazi n'impamvu bari kurwana ariko igihe cyageze kugira ngo ibyo bintu bihagarare nuko nasubiza ikibazo cya bwana François Murakoze Murakoze cyane ariko kiranga aho ngiye nshobora hari ibintu bimwe kuntera kwibaza bigaragara ko igihugu cya Congo cyo rwose kigomba gutegerereza muri Congo no kuvuga ngo ngende iwanjye nzategereza baza kuntera byari byo byose hari ibintu byinshi byigaragaza hari iminyetso byinshi byigaragaza ko ari u Rwanda bashu nkuko bayivuga rwose byo birumvikana kuko byari igaragaje ko ni RDF ni RDF ibi barabizi aho baturuka barahabona yabwo nshaka kubaza ngo ubone no ntambara ya Congo n'igihugu cy'u Rwanda ishobora kuzaburizwamo cyane cyane ko tubona ko Kagame rwose bakomeje kwinjectamo abandi basirikare nkuko twabivuze uko agenda apfusha cyangwa akomerekesha benshi niko agumya azamura yongeramo abandi ibi ubona hari uburyo bishobora kuzagenda iyi ntambara hagati y'u Rwanda na Congo ikaburizwamo kuko bishobora kunira kwibaza ngo Congo izahora itegereje gusa ngo RDF yambuke niho nagira ngo numve nk'abakongomani mu bitekerezaho iki bikunze kugarura intugunda mu baturage bavuga batari kuko ibikoresho twumvise ko turimo tubigura kandi byose bihari ni iki kibura kugira ngo duhagarike iyi agresiyo cyangwa ubushotoranyi pour de bon ku buryo buhora Bwana François nta intention nimwe Congo ifite yo kugira ngo yambuke ijye kurwana na RDF côté y'u Rwanda nta nubwo biri muri planning nubwo tubibona ya gouvernement iriho ubu ngubu ya Félix Tshisekedi nta intérêt nimwe FARDC ifite yo kugira ngo ijye kurwana mu Rwanda niki yabagiye kurwanira ariko urwanda rufite intere yo kuza kurwana muri Congo kora ko rufite niho hari amabuye y'agaciro bashaka ariko umunsi bizaba officiel ko urwanda rwinjiye muri Congo ari ibintu officiel bakabivuga bwana François je pense que azabari erreur monumentale Rwanda ruzaba rukoze niyo erreur rero Rwanda rudashaka gukora manipulation zose ziri ku bungubu zo kugira abarecrute nanone abo mayimayi n'izindi za forces za kera nk'uko byari bimeze kera nk'uko babantu imperaga
ziri muri yo kadre kugira ngo intambara ikomeze ibe muri Congo. Wibuke Mubarak avuga ati ngo ngo igihugu cyacu ni gitoya dushaka intambara zihora ziri de l'autre côté. Eh bien effectivement intambara nuko bazumuko babyumva ariko urukumva ko Rwanda rurwana par proxy nuko nabisobanura mu Kinyarwanda donc muri Congo ariko umunsi byabaye officiel yuko Rwanda rwatatse Congo ni nabwo Rwanda ruzatangira kugira ibibazo bikomeye cyane kuko Congo ntabwo rishira mu mutwe iyo idea yo gutraversa frontiere ngo ijye mu Rwanda nta intere nimwe bafite ubu ngubu yo kugira ngo babikore ariko bwana Jacques Baraka izi ntambara z'amezi 9 harimo haravugwa hafi 300 by'abaturage bahindutse impunzi mu gihugu cyabo ibi nabyo rega kandi ukabona ko Comité International nta kintu ushaka kubikoraho bivuga ko Congo ariyo yonyine ubwo igomba gufata responsibility ikamenya icyo gukora sino bizagumya gutya bizaba miliyoni za miliyoni ebyiri ibi ngibi ubona bizagarukira he kuko byajyo byose nkeka ko nkuko Lorenzo yabwiye Felix ati ugomba gufata responsibility ugomba gufata responsibility yayo ikindi kuko urabona ko Kamemu biragumya gushyira mu kangaratete abaturage bakariya karere kandi mu by'ukuri ni bigiye kirekire yanababaje cyane kubona aho tuvuga hafi 300 by'abantu bahindutse mu nzu mu gihugu cyabo ugana François urabona ko izira mu nzu ziri hafi y'u Rwanda ariko nta mu nzu nimwe ishaka kugira ngo yambuke umupaka ije mu Rwanda nta munzi nimwe byifuza iyo bakeka ko mu Rwanda ari ahantu heza cyangwa ari ahantu bashobora kugira niho bari guhungira wibuka ko impunzi z'abanyarwanda nyinshi zahungiye muri Congo kuvumvaga ko ho harimo security ariko iz'abakongomani ntabwo ziba zishaka kugunga muri ntuza mu Rwanda kubera ko nta intere nimwe nta espace ntago bakwisa nta kintu kihari cyo kugira cyatuma bavuga ati ngo n'ubu nta hantu bashobora guhungira deja icyo kintu cyerekana caractère ya pouvoir iri en place mu Rwanda urumva impunzi ziri a peine 300 metres ziri kwanga kujya mu Rwanda ariko u Rwanda rukemera yuko impunzi ziri a 7000 kilometers ziza muri icyo gihugu donc ibyo bintu byose rero byerekana isura y'intambara iri mu karere k'iwacu n'ibihugu duturanye nabyo ukuntu bimeze rero nkumva ikibazo rero cy'izo mpunzi ziri kuba déplacé ishobora kuzaba ikibazo gikomeye mu mezi cyangwa se mu myaka itaha kubera ko urabizi iyo abantu bakomeje kuba muri kondisiyo nk'izo ngizo iyo imyaka irenze bagera bakabibyihebe ntawamenya ibyaturuka muri izo nkambi ariko nk'uko tubizi ubuntu yarapfuye iki kibazo cyagombye kuba kiri mu maboko ya Nations Unies ya HCR something ya nuza organisation ishinzwe iby'impunzi les déplacés de guerre ya on donc uko byagenda ko ariko kose bwana François ni kibazo gikomeye ira ntambara iri gutuma haba beaucoup de déplacés kandi ntabwo umuntu yamenya nimba biri gukorwa ku bushake cyangwa se hari indi mpamvu ituma abantu bangana kuriya bi déplacés ariko nko nakubwiye nta munzi nimwe yo muri Congo ishaka kwambuka umupaka bigiye guhungira mu Rwanda icyo rero nacyo
ni kibazo kandi ça dit beaucoup rero iki kibazo kimunzi rero fo kukomeza kukimonitoringa za institutions zishinzwe by'impunzi na za NGOs zishinzwe nuza déplacement nous aller les déplacer pour des raisons humanitaires bagombye guhaguruka kugira ngo barebe icyo kibazo kuko mu myaka iri kuza bizatera ikindi kibazo muri karakarere nuko nasubiza ikibazo cya bwana François murakoze cyane nagira ngo nongere nusubize nyuma gake ya dusubira Addis Ababa ubwo Felix yavuga ati ibingiye bimvugiye aho nabivugiye New York nimba umuryango umwe bwa Afrika wakagombye kudufasha n'iki kibazo ako Felix yongera ati ariko nimba mutadufashije niba umuryango utadufashije Kongo ubwayo n'abaturage bwayo bafite uburyo bwose kuri table bwo kuzakemura iki kibazo muri langage diplomatique biba bintu bicatse kuvuga iki bigaragaza ko nabatizeye ko umwe bwa Afrika ntacyo uzamufura kuko twese turabizi ko aterwa mu Rwanda ari RDF na Kagame kandi nta kindi bashaka mu we gaciro ariko ati nimba Afrika yunze ubumwe nta kidufashije ikamera nk'iyi komite internationale barebera ati Kongo ifite amakarita yose kuri table yo kuzidefanda bisa mu buryo bwa gutse bishatse kuvuga iki ibyo byunda byemera kandi ndabyumva ntabwo dushobora kuguma tutekereje ko Union Africaine cyangwa se community international iza gukemura ibibazo byacu kandi Kongo ikwiha le moyen zo kugira ngo kira kibazo gikemure kandi nta kundi mbibona ko ngo yonyine niyo ugomba kuzakemura kira kibazo ko nta mfashanyo izaturuka mu mahanga ngo ije gufasha abantu kugira ngo bakemure kira kibazo hashize imyaka hafi 30 nta muntu ari kuri ya situation imeze igenda ahubwo irusha gukomeraho kuba kubi irusha ku nta nubwo ushobora kubikarisha ko nta konfri n'imwe iri ku isi iri ignore nk'iriya konfri yo muri karakarere ntayo donc ndumva Perezida Félix Tshisekedi yarabyumvise akabazi ko nta yindi soutien akeneye itazaturuka mu mahanga cyangwa se ari ibindi bihugu bizaza kuyifasha kugira ngo ashobore gukemura kiriya kibazo nk'uko nabibona uri kureba ira force EAC iri hariya kuba yahagera ntacyo ryahinduka ahubwo cyahindutse nuko M23 iracyakomeza gutera mu turere twose tu hariya hose muri Nord Kivu kumva uyu munsi ngo bateye hariya bageze hariya ariko mbere yaho wabonaga ko atari ibintu byari byoroshye kugira ngo M23 ideplace kuri donc il faut que gouvernement ya Congo ikore uko ishoboye ikiha ubushobozi bwo guhagarika zina ntambara kandi nibyo koko ntago bakeneye community international cyangwa se izindi force kugira ngo zize zibafashe kuko ubwabo bafite ubwo bushobozi bafite n'ubw'amafaranga bafite ubw'abantu aho bagomba kwameliora navuga ko ari discipline na organisation muri armée no muri institutions zimwe na zimwe za Congo ndumva ibyo bintu byose bibaye fixe ntabwo u Rwanda rwakongera gukinisha Congo nk'uko uri kubikinisha ubu ngubu nuko mbyumva bwana François murakoze cyane ahangaha niho wa mugani bigumya kuntera kwibaza navuga ni Kongo ibyo aribyo byose okay mbere byarumvikanaga harimo abatrete benshi cyane harimo benshi bakorera
Kigali nkuko twabyumvishije n'ubu barimo baragerageza bashaka kurokrita bari aba auto defense cyangwa aba resista byerekana ko intambara ashaka kugira ngo igende ibananiramo turayibona byari byose ikintu kirimo gutuma bihuta cyane bihutiye muri Masisi nkeka ko babonye ko na rucuro bitari bipfuye kuba koroha gufata ahantu ni kimwe kwarwanira ni ikindi kuhagumana nanone ni ikindi bitandukanye bigaragara ko mu by'ukuri n'ikibazo cy'ubukene buri mu Rwanda ko turabizi ko bambwa ni ekonomi y'u Rwanda yubakiye ku mabuye y'agaciro ya Congo bafite abakiriya benshi cyane baba baratanze kanedo komande yabo baratanze za avance n'iki byose ubu nta kintu kimwe cyinjirayo tukavuga ngo turabona ko u Rwanda mu by'ukuri ruri determine twabonye kabareba ati rwose hahoze ari iwacu tugomba kuzasubirana urabona ko noneho tugarutse tuvuye dufashe narrative ya kane batangiye bavuga ko ari amasezerano Felix atashyize mu bikorwa bagiranye icyo kivuyeho bavuga ko baje kwirukanka na FDLR icyo kivuyeho bavuga ko baje guhosha jenoside irimo kuba muri Masisi none icyo nacyo cyafasha ubusa bati noneho dusubire ku mipaka mbere yo gutsindwa kw'Abadage uko byari bimeze ibintu reka kwa dosiye ikomeye cyane nshobora kwibaza nti iyi communauté internationale cyangwa baba babifitemo uruhare Kagame yababyiyicara akabirota kuko bavuze ibyo gusubiramo imipaka ibizahinduka ni byinshi cyane sinumva n'impamvu atavuga na za masaha kugira ngo zambarara kuva ko hahoze ari mu Rwanda ariko nk'uko amateka agiye anabigaragaza mu by'ukuri kuba twarahateye tukaharwanira wenda tukabatsinda bakayoboka ntabwo bivuga ko hari aho u Rwanda ibi nabyo sinzi niba nagira ngo unsobanureho neza okay turabyemera twarateye wenda muri za side za Moba turatera tugira hano muri za Rucuru turahatera za Jombi iyo ngiyo turahatera umwami arayoboka ariko hari hafite baga bahari hafite bagakondo bari basanzwe bahatuye ntabwo ari ahantu kuko n'ahantu barwabugiri bagiye barwana tukabyumva nkuko bigeze kujya ibunyoro nkuko abanyoro bigeze kuza mu Rwanda ANCT mu makongera akabakubita kuva u Rwanda rwaratera ukajya hakurya ruhasanga abaturage bahatuye bakayoboka byo turabyemera kuhita ngo naho u Rwanda ntabwo twaba turengereye cyane kuko mu ntambara zaba Rwabugiri zo kwagura u Rwanda amateka twereka ko twafataga ahantu hari hasanzwe hatuye abaturage ba nyirayo bahari kuba bahafata twatuzamwe mu banyarwanda se cyangwa bo bakajya bagiye muri bwami ntabwo byavuga ko automatiku aho hantu hari ahacu kuko mu gusubira mu mipaka harimo ibintu ushobora kuzavuta wenda abantu bari bafite ibisekuruza n'ibisekuruza ariko mu ino context bashaka kubitwaramo twajyaga ahantu tugatera tukaba donc automatiquement sinumva ukuntu hahitaga hitwa u Rwanda hari abaturage twahasanze ari batuye sinzi niba ayo mateka nawe dushobora kuyumva kimwe ibyo kabe numvaga arimo kuvuga nkuko tuvugara muri za Uganda kugeza za Masaka Mbarara hariya hose bavuga ngo hari u Rwanda nibyo ko nuko umwami yarwanya akagerayo yego nibyo akabatsinda abahari bakayoboka ariko ubwo butaka bwawe usanzwe ufite ba nyirabo iyo niyo point nashaka kuvuga bwana François uko byaba ariko byose uko byaba bimeze Rucuru muri Congo Masisi iri muri Congo Sake iri muri Congo Goma iri muri Congo kugira bihinduke bize mu Rwanda bigomba kunyura mu zindi processus kandi ni processus zitoroshye yabarahitaga gukora u Rwanda rwa kera ntabwo example ya Strasbourg yari Ubudage buri iki Strasbourg kiri mu Fransa hari impamvu rero James Kabarebe nimba yumva ari mu Rwanda tubwire ukuntu azahisubiza ukuntu bazafata kugira ngo byongere bigaruke bibe mu Rwanda ibyo nibyo dukeneye kumva ngo abantu batangire gusobanukira nako kuza kuvuga ko kera byari biri muri ntuza
kera byari biri ngo Rwanda nibyo ntago none ubu ngubu se bambije ko masisi ari mu Rwanda no ashaka iki bashaka iki bifuza iki ni gute babigeraho ku byo bashaka kwifuza sibyo bintu bikeneye kugira ngo bajye bohereza abantu muri turi bajye kwica abantu bikeneye intambara nkiri yabakene ifu ni ibyo bintu abantu bagomba kucera bakaganiraho ibibazo byo muri uko karere nyuma mvugwa na François ngiye ndi pourquoi haba convoqué une conférence régionale chura ku discuter kuri ibyo bibazo kugira ngo abantu babe fixé une fois pour toutes surtout une génération nkuko byabaye handi mu za Strasbourg nkuko nabivuze urebye ntuza n'ubusuisi burya reconstitution ibihugu bitatu harimo u France u Budage n'u Butaliyani donc ibyo bintu bishobora kubarizo de notre façon mais yo yicaye akaba ari gusobanura abantu ntababwira ukuntu ntababwira ibyifuzo bya kava mu byahari ya byaru Rwanda bishaka kuvuga iki se nta kintu bishatse kuvuga ni nkuko bavuga ngo kera Congo yitwaga Zaire none se bibihinduye iki Zaire yageze iba Congo yageze kuba Congo yundukana none Zaire naje ubundi shobora guhinduka ikabikini ikabigize gutyo Rwanda rwaraje drapo yari ihari barayihindura bashira indi drapo bose donc hari ibintu nyeka ko abantu bari kuvuga bahisha ibindi ariko kira kibazo cya rucuru goma za masisi za sake ni muri Congo ni muri Congo n'y a pas de débat n'y a pas de discussion cyese wenda nimba afite ubundi buryo ashaka kwigarura karakarere kandi nimba aribwo ariyo ide bwana Francois nakubwira ko uburyo bari kubikora atari byo kandi ntago bizakunda muri buriya buryo ntago bishobora gukunda kubera impamvu navuze bwicanyi bumaze kuba muri karakarere kandi deja urabona ko abantu yavuze ngo hari abanyarwanda biyumva ko ari abanyarwanda b'u Rwanda ubu ngubu kwa ariko nagwaye urugero impunzi ziri hari na numwe ishaka guhungira mu Rwanda ni nkuru ugira naguhaye donc hari kumba bari kumena ariko bari kutari kumena neza kubera kutamenya sociologie na anthropologie neza batize deeply kugira ngo ya surtout ya ce qui a été construit après 1885 sur le plan politique sociologique anthropologique izo nous azos ni kibazo kiracyari mu mutwe wabo kiri bitekerezo kiri mu mutwe wabo mais bwana François nkuko nabivuze haracyapfa abantu benshi kubera ubugoryi bw'abantu bamwe na bamwe no kutamenya ukuntu kwimplementaza idee zimwe na zimwe kugeza n'ubu na Perezida Bizimungu niwe wabivugaga ati ngo kari agace yasora ntuza kwiza n'ubundi ibyo bakora bakivuga donc ntacyo cyakorwa kizima ahubwo bikorwa ubu ngubu n'abaturage benshi bari gupfa no kubera impamvu batazi nimba hari igikorwa kigomba gukorwa muri iyo sens nonye mbisubira birikorwa mu buryo butari efficient nta sagesse na sagesse na intelligence irimo rwose kuvanga ibintu gusahura gufata za minere igipande cya Rwanda abaturage genocide ibyo bintu byose bagafata bagashiramo mu gitete kimwe bitanga biriya rero bitanga za shek na za shek na za shek bigenda byakumira buri abantu batazi gukora akazi neza cyangwa se batabyumva neza batazi ukuntu bashobora gukemura ibibazo byo muri karakare dogo nuko nasubiza ikibazo cyawe bwana François ntago ari ibintu byoroshye kandi kubigeraho sinzi nimba bizashoboka ariko ni tâche difficile nuko mbyumva bwana François murakoze cyane ariko amugane nkuko abantu bose bagumye bavuga biragaruka mu ntoki za Congo abakongomani ikaribo bonyine bagomba bamugane gufata ikibazo mu ntoki nuko
mbere wenda hari ikibazo cyo kuba baragambane bagafatirwa za mbarigo inkeka ko nabasabaga ko ngomba kubaga igisirikare cyayo bya byose bimugaragara ko barimo kubikora kandi ko kurebye iminsi yose ishize n'intambara barimo kurwana turabona ko Kigali ishyiramo imbaraga nyinshi cyane aho umuntu akaba yakwibaza ngo iyi ntambara naho twavuga ngo igumye ikomezemo Kagame ari capable yo kuzabona igisirikare zajyaho abasirikare bahora yohereza n'ibikoresho mu gihe kingana iki tuvuge ku Kongo ishobora rwose guhagarika vuga kuti niyo yaba igihe kirekire tuzayirwana ariko economically cyangwa mu buryo buri economique ubona u Rwanda ruri amezire yo kumena intambara n'ubwo ko nk'ubu ngubu tubona ko ari intambara isaba kuba ufite uko uhagaze financier mu buryo bw'amafaranga ko intambara zose n'amafaranga burya kandi tukatubona ko no mu gihugu isanduku y'igihugu irimo kujegera nta mafaranga hari ubukene turimo turabona kandi byose bikaba byaravuye kuri ya mishinga yose bashyize ubucuruzi bushingiye ku mwe gaciro akomwe gusa birengagiza secteur zimwe na zimwe zo mu Rwanda nk'ubuhinzi n'iki byose aho ubona ko bihutiye kwinjira mu ntambara juste pera ko Felix akubiseho état de siège atamabuye ntiyambuke ibigaragara ko mu byo kuri muri iyi ntambara turimo turaba iyo tubona y'igisirikare ariko ni gere economique u Rwanda rumerewe nabi cyane niyo mpamvu ubona ruri gukora ibishoboka byose ngo ariko bakoza intoki ku moyo y'agaciro hariya za rubaya Bwana François ko ari kuvoir abantu tutagira ni kumetriza le temps ibintu byose bigeraho bigahagarara Abanyamerika bagiye muri Afghanistan bavayo bamaze imyaka irenga 20 muri Iraq bavayo muri Libya bavayo donc ntabwo mbona impamvu mu Rwanda nabo bitazagira ngo bihagarare kuba u Rwanda ruzakomeza kugira ubwo bushobozi bwo gukomeza guteza intambara muri Congo byo byose mbizi ariko aussi longtemps situation izaba imeze kuriya Congo idashobora kudefenda territoire zayo kandi bakeneye amabuye intambara izakomeza kwimeza donc nkuko nabivuze kandi nawe wabisubiyemo ni Congo igomba gufata ses responsabilités ikamenya ukuntu igomba guproteja imipaka n'ubukungu ifite iyo ufite ubukungu rero utagira icyumaraza abandi baraza bakabufata rero Congo igomba kwirestructura igashiraho les institutions zikomeye igashiraho un modèle économique ishobora gutunga abaturage ndumva ibyo bintu bishizweho deja intambara yahita irangira ariko ntabwo ufite umuturanyi ushonje ariko ubona igitoki cyeze iwawe nta kintu uri kukimaza ntazi ngo yambuka gifate ni nature nuko imeze nature nuko imeze ni impamvu ubona hari ibigo bifite ibipangu impamvu ibigo bagiye bashyiraho ibipangu ni ukugira ngo umuntu uri hanze adashobora kuza muri icyo gipangu hariya icyo gipangu ni ukubera ko abantu barazaga bakinjira baza muri ibyo bipangu donc Congo igomba gushyiraho ibipangu ikiyoruganiza ikamenya kujera resources ifite kandi ikazigabanya n'abaturage b'icyo muri icyo gihugu icyo gihe je pense que izagira respect y'ibindi bihugu byo muri karakarere iyo rero ubonye uduhugu dutoya nk'u Rwanda ruza ugakinisha igihugu nka Congo ni ukuba ko haba ari ikibazo kandi nk'uko tubizi bwana François ikibazo ntago ari ubunini ikibazo ntikiri mu mutwe w'umuntu iyo ufashe urugero nk'ubusuwisi ukareba agahugu ukuntu kangana ariko kubera bafite beaucoup de propriété intellectuelle bibabeshejeho kandi n'abakire mu bihugu bikire bikize ku isi
ariko icyara tukirabana yibatwerekaga ubushushi batwerekaga mata n'inka katwerekana n'imisozi urumva ko nahantu bitandukanye n'u Rwanda hakaba nyine hari ingero nyinshi cyane umuntu ashobora gufata kugira ngo yereke ko hari izindi za modele ekonomike na izindi façon zo gukora zishobora guha igihugu ubukire gishobora gutuma ibihugu bigira ubukire njye bwana François nk'uko ubizi nanga intambara z'amoko kandi nzazirwanya uko byagenda kose ariko economiquement parlant kumwe ugomba gufata ses responsabilités u Rwanda rugomba gufata ses responsabilités niba hari aba bafasha nabo bagafata les responsabilités ariko ikiri urgent ubu ngubu nuko zira za massacre zihagara nta muntu ushobora kwicwa kubera ubwoko bwe tout simplement kubera ko ari mu bwoko kanaka kanaka xy nta muntu ushobora kwicwa gukora ko yexprimye ibitekerezo bye cyangwa se afite avi itandukanye n'iyo guverinoma ifite ntabwo umuntu ashobora gufata undi muntu nk'inyamaswa akamugirira nabi ibyo bintu rero nibyo byakomeje gutuma kara karere kamera kuriya ntihagaruka amahoro me ibihugu bigomba kumvikana sur le plan économique kubera ko hari igomba kuzamo dose nyinshi cyane ya volonté politique kugira ngo babigereho kandi na bamwe za ego zabo bakazimanura Paul Kagame ntabwo ari éternel Félix Tshisekedi ntabwo ari éternel ariko tugomba kureba future iyo muri kara karere donc njyewe je reste optimiste ntabwo nkeka yuko iriya ntambara izakomeza kubera ko twebwe n'abandi bose abenshi dufite iyo volonté yo kugira ngo iriya ntambara ihagarike ntabwo ushobora kugira ubushobozi éternel bwo gukomeza intambara bwana France urugero naguha bwa Union Européenne Amerika na OTAN ubu ngubu uri kuri leta ngo nta masasu gifite yo kugira ngo ihe Ukraine ngo ikomeze iriya ntambara urumva ko buri kintu gifite limiti ye nuko mbibona bwana François kandi murakoze kuba twabanye uyu munsi mbasubiza ijambo murakoze cyane ngira ngo ndabona ari umwanya twari dusa n'abo twihaye kuko iyi ni inshinga itarangira tuzagumya kujya tugarukaho buri munsi bitewe n'uko byiriwe cyangwa byaramutse nkaba nagira ngo ufate umwanya ugire icyo usigira abanyarwanda cyane cyane ko ntabwo ariko twabura kumya kubwira abanyarwanda ko birimo kwigaragaza ko igisirikare cya Congo kirimo kugenda kigaragaza puissance cyangwa ubushobozi buhambaye mu byo bikoreshwa no gukoresha bigaragara ko bitanga icyizere ko umutekano bazagarura nubwo Kagame na DF byanze bikunze birumvikana bashaka amabuye ntabwo bazibukira ni Kongo izagumya gushyiramo imbaraga no gukundisha igihugu wa Kongomani kugira ngo bagifire bakirwanire kaba ngira ngo mufate umwanya mugire icyo mufate ijambo ryo gusoza bwana Jack Baraka murakoze bwana François kandi nongere nshimire abanyarwanda bo mu biyaga bigari byo muri Afrika ko bakomeje kwihangana kandi tukaba tubifuriza ubundi buzima atari buriya barimo kandi nabo bagomba kwimenya bakamenya icyo bagomba kurwanira mpora mbivugana nta mvura idashira ariko twese uko tumeze tugomba gushyira hamwe kugira ngo tugarure amahoro muri kara karere FARDC izakomeza kurwana kubera ko ni uburenganzira bwayo bwo guproteja ubutaka nabo turabasaba yuko
barwanira ntambara mu buryo bwatuma amahoro agaruka muri Karakarere. Nkaba nshimira cyane za organisation n'abandi baturage n'abandi tutazi bari ku participa muri processus yo kugarura amahoro muri Karakarere. Nkabona mbashimira cyane kandi nkaba mfite icyizere yuko amahoro atari kure. Bwana François, nawe nkaba ngushimira cyane kuba ugira akakanya kugira ngo tuganire ku bibazo byo mu karere, yaba ari abanyarwanda bo muri Congo, yaba ari abanyarwanda bo muri mu Rwanda n'abadukurikira. Icyo nababwira ni uko bakomeze bihangane kandi intambara bayirwane mu buryo bwiza, n'amahoro agaruka iyo uri kurwanira ikintu kitari juste. Intambara juste tugomba kurwana ni intambara y'umutekano, intambara yo kugarura amahoro muri Karakarere. Nuko mbibona Bwana François, nongere mbashimire cyane kandi murakoze kuba twabanye muri ikiganiro. Ngo naho utaha. Murakoze cyane Bwana Jacques Barak. Reka mbashimire mu izina rya Arabu by'umwe. Mbwire Abanyarwanda ngo Abanyarwanda kazi, turi mu bihe bikomeye aho tuvuga ko abantu bose ari igihe cyo kwitandukanya n'izi ntambara za RDF na Paul Kagame. Kubera ko tubizi ko uretse gutwara ubuzima bw'abana ba Rwanda zikomeza no gushyira mu kaga abakongomani, aho turimo kuvuga ko hari impunzi zigera ku 1600 zizakuwe mu byazo kandi zimwe zigenda zihasiga ubuzima. Ibi byose akaba ari ibyaha bizageraho bizabazwa mu bihe bizaza, ariko bitakagombye kubera ko umuturanyi wari umuturanyi ntabwo tuzagira twimura imipaka uko bigenda kose. Aba bose babigiramo uruhare nkeka ko hari igihe kizagira bakabibazwa. Murakoze ibiganiro bya radiyo umwaka udashira, naho ubutaha turabakunda.